Kimbagira wewe wamenye kwisari icumbi reka tuyumve. Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako nkuko bisanzwe ejo harakano kabaye mwumva ntabaramukije ariko siko bimeze hari igihe ngira ibibazo arye ngira ibibazo muri uyu murimo wanjye noneho bikaba ngombwa kubigenda kuriya amajwi yaranze noneho biba ngombwa ko iriya ndamutso nyivana hari ko muzi neza ko nkunda kubaramutsa ndagize ngo mukomere cyane nanone aka kanya rero ntabwo ndi butinde nagira ngo tuganire ku kiganiro mvuga ngo FPL ni itindo risenyura iterambere ntabwo ari ishyaka mu byukuri ntabwo ari ishyaka ikindi nuko muri kiganiro nshako turebera hamwe ukuntu FPL uretse n'amatora nk'ayandi bajya biyamamariza ngo yo kuyobora inzego n'ibiki n'ibihugu nta kintu na kimwe bashobora gutsinda mu mucyo ariko baratsinda kubera ruswa bagatsinda kubera igitugu baratsinda kubera ko Abanyarwanda buzuye ubwoba baratsinda kubera ko abanyarwanda ntibashaka kuvuga ukuri baratsinda kubera ko icyabo no kwica ariko ntabwo ari bafite amaboko yonyine kubera ko icyo iyo ntabwo yakombye kuba intwaro abanyarwanda bayobozwa muri iki gihe FPL rero hari ubintu igiramo ubwoba cyane ikintu kijyanye no kwikorera ukitekerereza bikuvuye mu mutwe ugashyira umushinga wawe hariya ibyo FPL ntabyo yashobora kubera ko ku isoko ry'umurimo ntabwo ari abakozi ndakivuga kubera ko mbishimangira reka turebe FPL mu byukuri nkuko mbibabwiye nta niki tuvuge urugero cya kindi bise made in Rwanda nta made in Rwanda ibaho ahubwo habaho igitugu bidasaba ati igitugu made in Rwanda aho ngaho byashoboka kubera iki baragira bati twebwe dukora computer computer
bashobora kuba bashora mari byo ndabyumva muri business birashoboka ushobora gufata nk'isoko ukavuga ati ubwozi computer zikorerwa muri Japan cyangwa se muri mu Bushinwa rekaje ntanga amafaranga ngure ibyangombwa cyangwa se Rwanda mbe ndukodejeje amezi atandatu ibikorwa byose byandikwaho mu bucuruzi ndabyumva gose aho ngaho wabisobanuye ko ndabyumva ariko FPR ubwayo kuba ngo ikoze ikintu nka kiriya ishyire product ku isoko ntibishoboka icyo cyo ndakivuze ibyo bashobora kubikora mu rwego rw'ubucuruzi ndabyemera pe ushobora gukodesha uruganda ugashyiraho lego zawe ibyo ushaka washaka yewe na Coca-Cola ugahindura ukagira Coca Rwanda ubishatse wabikora iyo niba ushobora kugura iriya chata iriya mark yantuza ya iriya make ya Coca cyangwa uruganda rwa rwose ubwo byari by'imodoka ku isoko ry'umurimo ninde wabikoze byakorewe anga ni byande okay byo ndabyumva muri business ariko kubeshya abanyarwanda ukababeshya ko ufite ukora byo ngibyo by'imyenda imyenda ukuntu bigenda murabona ko ingendo zose zifunze ubu ngubu kintu babanje gweraho ni cagu abona bamwe barasara ngo cagu yaraciwe mu Rwanda Chagora cyo mu Rwanda niba makoje nambara caguwa ndi muri America. Aba nambara imyenda ya caguwa. Nkagenda mu isoko nkayigura n'unda kinjira kagura. Umunyarwanda ufite ubushobozi uri hariya muri kiriya gihugu. Utunzwe n'umurimo we w'abanyarwanda. Ninde muntu ufite ubwo bushobozi ubutu bwa mako uri imbere y'inganda? Ufite ubushobozi ubutu bwa mako uri imbere? Ya masoko atandukanye kubyo ushobora guhita mu kintu ushatse barangiza bakababeshya ati made in Rwanda nayo siyo icyambere katureba imyenda bakora na biriya musige mbona abantu bambara ngo bya made in Rwanda biriya ni ugushyira abantu mu gatebo kuko mu Rwanda nta myenda ishamaje ihakorerwa tuvugisha ukuri twavutse dusanga abanyafurika bose bigana imyenda y'abahinde imyenda y'abarabu imyenda ye y'abanyaburayi imyenda y'abanyamerika imigenzo itandukanye ku isi cyakora umuntu ushobora kuba nti bafite umwihariko wabo n'abamasayi umwambaro wabo ntabwo bawuvanga kandi nabo ntabwo ahora bambaye biriya none rero bashinze uguze ibitambaro byakozwe si n'ubudodo urashinzwe uguze ibitambaro umaze kugura ibitambaro urabiteruye ujyanye mu Rwanda gushona gusa yo kudoda gusa ugahita uvuga ko umwenda ari made in Rwanda warangiza ugahatira abanyarwanda bose kugura umwenda uhenze ku isoko kuruta uko umuntu yari gutumiza umwenda muri Amerika cyangwa mu Burayi ukamugeraho ari muzima awushaka mwese mufite n'amakoti ya made in Rwanda mu gihe cy'imbeho mwakoze ni iki mwakoze gishobora gufasha umuhinzi mufite buti zo kwambara mu gihe cy'imbeho bya made in Rwanda byakozwe n'abanyarwanda mwikoreye ubwanyu muhereza abanyarwanda umurimo cyangwa mukuma mushaka kwiharira isoko kugira ngo wa mucuruzi uzi gucuruza kubarusha mu musubize hasi icyo abanyarwanda bajye bacyumva niba kajya babaragira nk'intama ubuzima bwa buri munsi umuntu ashobora gukenera ingofero nk'uko nayambaye ingofero mukoza ni made in Rwanda zimeze gute nta n'umupaka mwese murabona ati wenda se amapantaro imipira amashati bizava hanze ntabwo tuzabyemera ingofero mukoza made in Rwanda ni zihe okay imipira mukora mu gihe cy'ubukonje ni keretse amashati gusa niyo mbabonana n'imikenyero n'imyitero biriya byose musohokana mu nkuzi nta made in Rwanda ibamo usibye ko abanyarwanda gusa sinzi ikibazo kiri mu bwonko ni bihe mwakoze ku buryo umunyarwanda ashobora kuvuga ngo umupira w'imbeho wa made in Rwanda ikoti ry'imbeho rya made in Rwanda ikoti ry'imvura rya made in Rwanda ni bihe mwakoze uzibye ko abanyarwanda gusa baragenda bagahurura icyo babatuye cyose ugasanga za ntore zitagira ubwenge nizo ziri kuririmba made in Rwanda kandi barabivuga bambaye imyenda yavuye i Burayi ese tuvuge amasaha amasaha nayo murayafite mukora yari ibintu njya ndeba nta n'ubwo mufite ubushobozi bwo kuba mwagura byibura ipamba rihagije byibura ngo mubyerekane da
muritunganiriza aho ngaho indodo muzikorera aho ngaho byose birangire na design iraho ngaho kana kimwe kiretse kubeshya abanyarwanda gusa ngambira niba udashobora guhingura ipamba uzakora ishati gute FPR urababaje cyakora muri iki kinja naho ntabwo bizagushobokera ngabo barashinze rero ati ingendo zirahagaze nta caguwa ntaki ibanga rihari miri Rwanda niho rigenda yomba hano nshobora kugenda ku isoko ngatora imyenda n'utuntu ututulebe bashyira ku myenda tw'udukaratasi n'uduki turi hi nimero size ibiki n'ibiki byose ngakubitaho narangiza nkandikaho mako narangiza ngashipinga nkabyoheza handi hano ni business yanjye ngibyo byefu peri kora bakazana bakayoragura ibintu byari umwe barangiza bati rekada ibi ni made in Rwanda ibi ntabwo ari bya bindi biti biseke ni cyangwa se caguwa ibi ni bishyashya kubera wabizanye ntabwo ari ukubera ko ari bishyashya nk'uko abitekereza uyu mwambaro nambaye uyu mu Rwanda hari umuntu wawukora ariko ntabwo ushobora kuvuga ngo uyu mwenda nje aho ngaho mwambaye waba ngo nambaye ngo ibintu bishyashya bikini biki ntabwo umupira naguze ari mushyashya nk'uko mubitekereza nza amasoko isoko nshaka kugira ngo abantu iri soko ndaryizeye ibyo bafite bivuye kuri factory ako kanya bivuye mu Rwanda ako kanya ndabizi nza ahantu ushobora kugenda ugatora imyenda amakamyo n'amakamyo byagera aho ngaho bakabirwana ngo ni ibiki ariko kubera bwa busamba baragira bati none ubwo bamako na bene abo na bamako n'abandi bameze nka bamako bari yariya bashobora gufungurira isoko bakaducuruzanya bagahita bafunga rya tinda rya buri senyi iterambere bakabishyiraho bagashyiraho amananiza bagafunga n'ingendo kugira ngo abantu babakene badashobora kugira icyo bimarira ibyo babeshyira ngo bafite ngo bya made in Rwanda ni ikinyoma cyambaye ubusa n'abantu ba mbere b'abaswa batinya irushanwa iryo ari ryo ryose ahubwo nk'uko indirimbo ibivuga ni ba bandi bashaka ko barandatwa n'abakene abakire bakarandatwa n'abakene akaba ari bo bashorera ukabona abantu babayeho kandi babeshejweho n'amaraso yawe n'imitsi yawe ikindi imodoka zishaje uranga ko imodoka ishaje igera mu Rwanda ariko n'izo mujyana si nshyashya amanyanga ibyo mu modoka byo birarenze ni ibintu byanjye gute hano jewe nshobora kugura imodoka mbibabwiye ntimwabyumva nshobora kugura imodoka y'amadolari ijana nkayingura neza narangiza nkayigurisha amadolari 500,000 hano muri Amerika birashoboka none yibaze niba njye nshobora gukora ikintu nk'icyo ngicyo imodoka nkayereza ibikenewe tuvuga nk'imodoka yabaye flooded nk'igihe haba habaye intunze habaye hari flood hano nk'igihe imyuzi iba yabaye imodoka ishobora kwinjiramo amazi akigacariya muri mafla akinjira karari konvela akagera muri ntunze muri injini amazi yamaze kugera hasi muri injini muri mu gice cy'hasi cya moteri muri block gato cyane ugiye gukrankinga imodoka niba ngo hari jackpot zizamura amavuta ajya hejuru muri overhead yamaze kwinjira hariya bigahura na essence n'ibiki nyuma usibye no kwaka gusa ugi kata urufunguzo gato computer y'imodoka ihita yerekana ko ntibishoboka amazi yivanze n'amavuta ibyo ntibishoboka n'ibibaho
niki nta kindi kintu cyagiyemo niki ngomba gukora niba amazi yivanze n'amavuta isansi kaza ije gutwika igahura na igahuye ikabiri guhura n'amazi biragenda bite nta kindi ndibuze gukora nuko ndibuze guca muri izo nzira zose ntoza iyo nzira y'umwotsi yose exhaust pipe line yose ngahindura nkareba ko nta mazi yagiye muri essence mu nzira y'essence nka draining nga flashing nga motel nkareba muri transmission ko nta kibazo kirimo kwa mazi at events iyo birangiye nukumutsa bisanzwe ibyo byose ukabyeza ukabivanamo nta cyuma cyapfuye nabiri yaba dukoshobora kugura amadorari angahe ijana magana abiri magana atatu nubwo yari ifite agaciro k'15 nyirabyo nyirayo yabitinye yabyanze bigenda bite imodoka ibaye toros ikasubira ku ruganda nta kindi bakora uruganda nta kindi rukora ruragenda rugatunganya ibyo bintu ubundi barangiza bagashyiraho sika bagashyiraho vi namba nshyashya bakagurisha bakaza bagatwara ngo batwaye ibishyashya iki kintu cyo gutinya amarushanwa ku isoko ry'umurimo nicyo FPR itegekesha igitugu kuko izi neza ko abayeho ubwisanzure na ya demokarasi muvuga ntabwo FPR ntibarara bashaka abo baragira bakabakorera ubundi wo kabaho ukoma amashyi wambaza ibi bintu ndabivuga kuko ndabizi neza amanyanga akorwa mu by'amamodoka shipping abayajyana mu Rwanda imyenda ibiki ibitambaro bidorwa kugira ngo babuze amahwemo wa mucuruzi wari ufite ubushobozi bwo gukora ubundi bo bazabuke kubera ko inzira barazifunze amasoko barayafunze ubumenyi mu ishuri rero ikintu gitangaje noneho gufata uburezi ukabwica kubera ko wanga ko babana ba ngofero biga bakazamuka bafite mu mutwe hafata bafite icyo bashaka kugeraho ukabaha amasomo atariyo kugira ngo nibajya ku isoko ry'umurimo we bazamubaza asanga ibyo ntabyo yize wa mwana wabo uri kwiga hano Houston uri kwiga Dallas uri kwiga Washington wiga Maine wiga New York ishuri rya hano ntabwo ari nk'ibyo ngibyo ishuri rya hano bari ishuri urivuyemo ravuti rwose mvuye mu ishuri ntabwo ari ibintu uri gushakisha ni ibintu ubamo mu buzima ubona buri munsi urumva noneho byarangira akazaho yatsinze ku isoko kubera ko abo bari kurushanwa babaciye amaguru n'amaboko baravuga ngo nibiruke abo bahitanwa nabo bo baragenda n'iki genda n'indege murasiganwa n'ikimuga ukoresha ifarasi cyangwa ukoresheje igare kandi uwo musiganwa nta maguru nta maboko afite ngayo matora ya FPR ngayo marushanwa ya FPR ngiyo made in Rwanda icyo nicyo cyonyine bazanye tutagiye kurere ngo tujye tubeshyanye abanyarwanda bafite impamvu igihumbi zo kurwanya iriya ngoma bafite impamvu igihumbi zumvikana sinzi impamvu ari abantu batinya kugira icyo bavuga nkabareba nkabona abantu bari kwiruka ku buzima ariko bari kwiruka ku muyaga mu gihe FPR cyicaye hariya iteremera umunyarwanda ko yishyira akizana waba urushywa n'ubusa ntushobora kubaka kubera ko uri kubaka mu butaka bamaze kubarira nabeshe ngo ibipimo ngo ibishushanyo mbonera igishushanyo mbonera gute igihugu kitihagije mu biribwa igihugu kitihagije ku ngengo y'imari gute ubumenyi gifite gusa no kumenya ahazubakwa ngaho reka tuvugishe ukuri sibye ko sinzi n'abantu bize ekonomi bize amategeko sinzi ibintu babara ni murebe amafaranga umunyarwanda yinjiza mukore impuzandengo y'amafaranga none muvuga muti umunyarwanda yemere kubaka inzu y'agaciro kangana gutya murebe muraza gusanga umunyarwanda nta munyarwanda uzaba mu nzu irimo sima nawe none arikokora akirya akimara yarangiza amara kubaka mugashyira hasi ariyo ngo hari aho bashyizemo ifumba nakomeje kwibabwira nkagira ngo murabyumva ntabyo mwumva uwo executive abo ba meya
hari yindi banga nshobora kuvuga ariko sinari bugira anga gose nimuzongera kujya muzitwika ariko buri mwaberetse hari rindi banga hari rindi banga birashoboka ahubwo namazu barimo kuko bazashimuta abantu bice abantu bagire gute mukomeze murebere bariya ntabwo ari abantu rero bashobora kukubuza gutekereza hari ubundi buryo dushaka gutekereza bariya abantu tukabikuraho ntibazakwemerera ko wiga ntibazakwemerera ko utura cyangwa wubaka ntibazakwemerera ko ucuruza hari abajya biga imishinga mbaguze ukuri hari umwana wigeze kumbwira ngo ari kwiga umushinga ngo ashaka kuzajya muri ministeri ndamureba ndamwana sha wowe zero iyo mishinga mutekereza rero iyo mushyira FPR bakabagira nk'arashini kuko ntibatekereza aho abatekereje ahubwo bakumva ahubwo baragushushukanya ati genda umushinga wawe undi akawushyira mu bikorwa ngo hari umuntu ngo watekereje cyane bakakubwira ko yawize mbere ya kumbe niwo wundi wawe barebye FPR ntabwo ari abantu turwana nabo nta bushobozi bafite bw'imitekerereze nta bushobozi bafite bwo ku isoko ntibabeshye na made in Rwanda imipaka irafunze kugira ngo ibyo bafite hariya babagurishemo kuko baramutse bafunguye abahunga baba benshi abacuruzi baba benshi bakasigara bireba ariko biratangajwe ngo abazungu ngo indwara zo kuru ngo nizo zituma ngo made in Rwanda ngo yaraje buriya ba bantu bose birigo bafatorwa nka musaza bafashe bajya kumutera urushinge ku ngufu ya myenda yari yambaye koko niyo made in Rwanda made in Rwanda ni ubucabari nta kindi kinavuga rero ndabona amasaha arangiranye kandi mfite izindi gahunda mwihangane rero mukomere ku rugamba mutekereze kabiri mwange agasuzuguro ubundi byanze bikunze insinzi iri hafi ndi kuyumva ndayumva kuri ya mazuru ndayumva insinzi iri guhumura ntabwo tugomba gukomeza kubaho uku nguku abantu bagenda bivovota abantu bagenda bavugira mu matamatama no tugomba gutobora tukavuga ubundi abo bibwirwaga ko abanyarwanda ari babaye ibikange babarangije baribeshya urugamba nuko rwamara imyaka igihumbi turwana n'aba bantu amaherezo nuko kuri kuzatsinda murakoze rero reka mbashyireho ka karirimbo kaba muvandimwe ubundi musigare mukumva nanjye mako mfate ibindi bintu nshobora gukora ubwo turi kumwe kandi ntimujye kure ya mako ubutumwa mu busabikanye niko nababwiye sabikanya nibyo bita share sabikanye gusabikanya ngira ngo si ikinyarwanda ari kirundi musabikanye ubutumwa ntimubwumane murakoze mukunzi wanyu mako tuzongera sigarana n'aka karirimbo nikarangira ubwo nanjye ndaba ndangije igipindi cyanjye Yeah.
kufungura Mwendiri kubukome Mwishabzio Ariko wewe wamenye kwisari icyo Imani zabiguhemba